Mugora mwiza kuri mwese mwahise mukurikira ibiganiro bya Royal TV tugeze mwanya w'amakuru mu Kinyarwanda twabateguriye n'amakuru agiye kugaruka kuri zingingo z'ingenzi zikurikira. Kuva kuri uyu wa mbere Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangiye uruzinduko mu gihugu cy'Ubuhinde aho yitabiriye inama mpuzamahanga yiswe Vibrant Gujarat Global Summit yiga kubirebana n'ubukungu. Naho kugica munsi cyo kuri uyu wa mbere nibwo umugogo w'umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa wagejejwe I Kigali nyuma y'aho urukiko rwo muri leta ya Virginia rwemeje ko gagomba gutabarizwa mu Rwanda. Twabakiriye umugogo w'umwami uyu munsi I Kigali ku kibuga cy'indege saa munani. Mu makuru arebana n'uburezi Rubayizangutete Krista umwana wigaga kuri La Colombiere wabaye uwa mbere mu basoje amashuri abanza yasuwe na Royal TV yemeza ko yabifashijwemo n'umuco wo gusoma. Kuva nkiri muto nakundaga gusoma dutabo. Hanze y'imipaka y'u Rwanda abantu batandatu batawe muri yombi mu gihugu cy'u Burundi bakurikiranyweho uruhare mu bwicanyi buherutse gukorerwa wari ministre w'ibidukikije. Ngizo rero zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu agiye gushingiraho muri aka kanya. Namakuru mugiye kugezweho nanjye n'ibizi Vincent nkabambahaye ikaze. Kuri uyu wa mbere Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangiye uruzinduko mu gihugu cy'u Buhinde aho yitabiriye inama mpuzamahanga yiswe Vibrant Gujarat Global Summit igiye guterana ku nshuro yayo ya munani muri iki gihugu. Biteganyijwe ko Paul Kagame aza gutanga ikiganiro ku ishoramari mu Rwanda muri iyi nama. Inkuru irambuye twayiteguriwe na Fisto Felix Habineza. Ibiro by'umukuru w'igihugu byatangaje ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriwe na bamwe mu bayobozi bakomeye mu Buhinde. Iyi nama yitabiriwe n'umukuru w'igihugu irahuriza hamwe abanyapolitike, abanyenganda, abashakashatsi n'abandi bafite aho bahuriye n'iterambere ry'ubukungu ku isi yose. Muri iyi nama bazigira hamwe iterambere ry'ubukungu rijyanye n'iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage. Birashoboka ko uruzinduko rwafasha u Rwanda kwifashisha Ubuhinde mu kuzamura urwego rw'inganda mu gihe ubundi Ubuhinde buri mu bihugu byateye imbere muri uru rwego cyane cyane mu nganda zikora ibijyanye n'ikoranabuhanga. Ubusanzwe abashoramari b'Abahinde bakunze gushora imari mu Rwanda cyane cyane mu bikorwa by'ikoranabuhanga n'ubuvuzi ndetse n'ubucuruzi buciriritse. Iyi nama iba kabiri mu mwaka ni ku nshuro ya munani ibaye. Mu bandi banyacyubahiro bayitabiriye harimo abakuru b'ibihugu batumiwe barimo na Perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta. Biteganyijwe ko iyi nama yatangiye kuri uyu wa mbere izarangira tariki ya 16 uku kwezi. Turamushimiye cyane Fisto Felix Habineza. Ni mu makuru ya Royal TV mushobora no gukurikira munyuze kuri eshatu akadomo Royal TV akadomo rwa cyangwa se namutunze telefoni z'ubwoko bwa smartphones mukadukurikira mwifashije application ya Royal TV. Muri aya makuru kandi munayagiramo uruhare mwohereza ibitekerezo byanyu kuri nimero ya WhatsApp mubona kuri screen cyangwa se televizeri zanyu hanyuma tukaza kugenda tujyasoma. Twerekeze noneho mu makuru arebana n'uburezi. Kuri uyu wa mbere Ministeri y'uburezi mu Rwanda yatangaje amanota y'abanyeshuri bakoze ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza n'icyiciro rusange mu mwaka w'2016. Iyi ministeri yavuze ko muri rusange ngo abanyeshuri batsinze ku gipimo cyo hejuru ugereranije no mu mwaka ushize. Debbie Consolé Iradukunda yarahari ubwo aya manota yatangazwaga. Reka tumuhe umwanya atugeze ibindi kuri inkuru. Ministeri y'uburezi ivuga ku mubare w'abana b'abakobwa batsinze ibizamini bisoza amashuri abanza n'ay'icyiciro rusange muri uyu mwaka wazamutse bitandukanye n'uko byakorwaga mbere aho abahungu n'abakobwa babaga bafite amanota atandukanye bafatiraho mu mwaka w'amashuri ushize. Ngo siko byagenze kuko hatigeze habaho kudohora ku bana b'abakobwa. Uyu ni umunyamabanga wa leta ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye muri Mineduke Isaac Munyakazi. Higeze habaho gutoranya abana b'abahungu n'abakobwa ngo hagire abafatirwa ku inota, cyane cyane ko ibyo byiswe gufatira ku nota rito ku bana b'abakobwa byajyanaga no kubaha imyanya mu bigo, aho bavuga ati bigo dufite byakira abakobwa birasaba ko dufatira ku nota runaka rituma wa mubare dukeneye kujyanayo tugeraho. Ntabwo byari byo kuvuga ngo inota umwana w'umukobwa yafatiwe ku nota ritoya ugereranyije n'umuhungu. So uyu mubare rero twababwiye batsinze uragaragaza abana batsinze muri rusange
kandi amanota yafatiwe n'ariya yaba ku muhungu cyangwa ku mukobwa. Imibare itangwa na Minisiteri y'Uburezi igaragaza ko muri rusange abana bari ku kigero cya 84 n'ibice 8 ku ijana bari batsinze umwaka wari wabanje bakaza kugera kuri 85 n'ibice 4 ku ijana mu mashuri abanza. Naho mu cyiciro rusange umubare w'abatsinze ibizamini wavuye kuri 87 n'ibice 24 ku ijana ugera kuri 89 ku ijana. Abanyeshuri baje imbere mu gutsinda ibizamini bisoza amashuri abanza ni Rubayiza Ngutete Krista ndetse na Manzi Eme Preze mu mashuri abanza. Naho mu bizami bisoza ibyiciro rusange ni Mico Soster ndetse na Mugisha Eme Cesaire. Minisiteri y'Uburezi ivuga ko abo bana batangira gushyirwa mu myanya kugira ngo bamenye ibigo bazigaho n'ababyeyi babone umwanya wo kwitegura. Muri iki cyumweru mbere yo ku cyumweru turaba twabashyize mu myanya. Turaba twabashyize mu myanya bose mu mashuri biga bataha nayo biga ba mu bigo bacumbitse. Uburyo nta mwana n'umwe muraba utazahabwa ikigo. Kwa mbere hakoreshejwe bwa buryo nanone bazagukoresha bamenya amanota yabo, nabwo bazamenya ibigo bashyizwemo kwa mbere. Bazaba bafite icyumweru cyose cyo kwitegura bazi n'ibigo bazajyaho n'ibisabwa. Guhera kuri uyu wa mbere aya manota ababyeyi n'abanyeshuri barashobora kuza kuyabona hakoreshejwe uburyo bubiri buri mu bw'ubutumwa bugufi aho bandika icyiciro barangije ubundi bagashyiraho akarongo mbere yo gushyiraho kode y'umwana ubundi bakohereza kuri 489 cyangwa se bagasura urubuga rwa REB bakajya ahabigenewe bagakora nk'uko tubivuze hejuru bagashyiramo nimero y'umunyeshuri n'icyiciro yigagamo. Debut consolé Iradukunda Royal TV. Arakoze cyane mugenzi wacu Debut consolé Iradukunda kuri iyo nkuru. Ni inkuru abantu benshi mwari mutegereje ndetse benshi mwatangiye no kohereza ibitekerezo muyivugaho ibirebana n'aya manota y'abanyeshuri yashyizwe hanze kuri uyu wa mbere. Ikindi tubibutse ko umwana w'umukobwa wabaye uwa mbere mu mashuri gusoza amashuri abanza. Turaza kuba turi kumwe mu kanya gato muri sizo za Royal TV ababwira nyine technique yakoresheje cyangwa se uburyo yakoresheje kugira ngo abashe gutsinda. Dukomeze n'andi makuru ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere. Nibwo umugogo w'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa wagejejwe i Kigali nyuma y'aho urukiko rwo muri leta ya Virginia muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwemereje ko utabarizwa mu Rwanda. Umwe mu bagize umuryango w'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa mu kanya kashize yabwiye umunyamakuru wacu ko hagiye kuba ikiriyo cy'icyumweru mbere y'uko umwami ngo atabarizwa. Icyakora nta tariki azatabarizwaho yatangajwe. Umuryango wa Kigeli wa gatanu Ndahindurwa wemeza ko leta y'u Rwanda yagize uruhare mu buryo bwo gufasha kuzana umugogo w'umwami mu Rwanda. Umunyamakuru wacu Tito Dusabirema yadukurikiraniye urugendo rw'uyu mugogo w'umwami maze adutegurira inkuru ikurikira. Mugisa nibanga rikomeye ahagana mu masaha 8 z'amanywa nibwo byamenyekanye ko umugogo w'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa wageze mu Rwanda ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali i Kanombe. Aya makuru yaje kwemezwa na Dr. Rutijan wa Medari umwe mu bagize umuryango wa Kigeli wa gatanu by'umwihariko uyu akaba yaramubereye se wabo. Nibyo koko twabakiriye umugogo w'umwami uyu munsi i Kigali ku kibuga cy'indege saa 8 hanyuma twamuherekeje aza mu buruhukiro noneho turagaruka dukora inama ya komite y'umuryango. Iyi nama ya bamwe mu bagize umuryango w'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yakurikiye umuhango wo kumusezera yemeje ko agomba kuba ikiriyo cy'icyumweru kikabera imwima ya Nyanza aho umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yimiye ingoma. Twemeje ko ikiriyo gitangira ejo kikazakorwa muri iki cyumweru noneho kikazabera Inyanza. Inyanza niho kizabera. Noneho nyuma y'icyo kiriyo hazaba itabazwa ry'umugogo w'umwami Inyanza imwima. Cyakora nta tariki ntakuka abagize umuryango w'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa bemeje ko umugogo we ugomba gutabarizwaho
kubera impamvu Dr. Rutijanwa Medari akomeza asobanura. Itariki ntabwo twayigenye kubera ko ari ababyeyi dutegereje. Ababyeyi bakomeye bafitanye n'umwami isano yo hafi. Turabategereje igihe bazazira n'icyo kizaduha igihe cyo kutabaza umugogo w'umwami. Igisa n'igikomeye mu rugendo rw'umugogo w'umwami kuva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugera i Kigali nuko ngo Leta y'u Rwanda yabigizemo uruhare. Abagize umuryango wa Kigeli wa gatanu Ndahindurwa barabyemeza. Leta irafasha, yatubwiye kuva kera n'ubu irabivuga, iti ibyo mukenera byose bisobanutse byumvikanaho, Leta irafasha kuri icyo kibazo kuko rwose nko kumuzana sugira ngo nitwe twatanze amafaranga yo kumuzana kugira ngo biroroshye kumufata indege n'umurambo n'umugogo w'umwami ntabwo byoroshye. Icyo ni urugero rumwe, urumva. Leta rero yarabyiyemeje, irabikora, itaritera inkunga. Abagize umuryango wa Kigeli wa gatanu Ndahindurwa kandi bemeza ko nta mihango yihariye izakorerwa umwami mu gihe cy'itabarizwa ry'umugogo we. Ngibyo bemeranijweho nk'umuryango ngo ni uko umugogo we uzakorerwa imihango ya Gikristo kuko nawe asanzwe ari umukristo. Ubundi umwami ni umunyarwanda ariko ni n'umukristo. Hazubahirizwa imihango ya Gikristo kandi ni Gatolika. Tariki enye z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka nibwo umucamanza wo mu rukiko rwo muri Leta ya Virginia yemeje bidasubirwaho ko umugogo w'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa ugomba gutabarizwa mu Rwanda. Ni nyuma yaho abari bashyigikiye ko atabarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika babuze ibimenyetso byerekana ko umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yasize avuze ko agomba gutabarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko babivugaga. Tito Gisabirema, Royal TV. Urakoze Tito Dusabirema kuri iyo nkuru. Mu bitekerezo rero muri kugenda mutwereza nk'uko nabibabwiye, iyo nimero ya WhatsApp mubona kuri screen cyangwa se televiziyo zanyu nta kindi iza kubafasha ni ukohereza ibitekerezo byanyu muri aya makuru kandi tukagenda tubisoma. Ati nimutubwire amanota bafatiyeho. Murakoze. Amanota nta banze ibyo bitakibaho, hari ukundi kuntu basigaye babibara ariko ntago bakigaragaza ngo ni amanota atatu cyangwa se ane bafatiyeho. Ati mwiriwe neza, turabakurikira ariko ibirebana nayo manota bafatiyeho ntago ayo manota yatangajwe rwose kuko atari ntago ari bwo buryo busigaye bukoreshwa mu kuyabara, ahubwo basigaye babara ibyiciro ku byiciro. Undi ati uwo mwana wayi wa mbere muri Troncome yarabikwiye, twariganye ni pasi. Urakoze. Hanyuma undi ati uwo mwana w'umukobwa nakomerezaho, dukeneye abakobwa nkawe muri sosiyete nyarwanda. Niemi ati ndi Murambi, aravuga umwana w'umukobwa wabaye wa mbere mu mashuri abanza. Mumbabarire, tugiye no kubagezaho byinshi bimwerekeyeho muri kano kanya. Ati nitwa Mutesi Diane, twishimiye uburyo Minisiteri y'Uburezi isohora amanota kare kuko bifasha ababyeyi kwitegura. Ati kuraje, ubwo aravuga kuraje kuri iyo ministeri nyine. Undi ati Royal TV mutugeza amakuru yizewe. Ati umwami Imana imuhe iruhuko ridashira, aravuga kuri Kigeli wa gatanu Ndahindurwa umugogo we wageze mu Rwanda. Undi ati mwiriwe, mwatubwira bazafata se ibyiciro bingahe? Cyo bazafata uko biri kose bazabitangaza, ntabyo bahatangarije aho bavugiye nyina amanota. Undi ati uwo mwana ni sawa, Imana imurinde. Kadurebe ubundi butumwa bumwe. Undi ati umwami Imana imuhiruko ridashira, ni ubutumwa turi kugenda twakira. Mu kanya gato turaza kubugaruka, mukomeze mu butwoherereze. Reka dukomereze rero inkuru yuko nyuma yaho ikigo cy'igihugu gishinzwe uburezi gitangarije amanota y'abanyeshuri basoje amashuri abanza ndetse n'icyiciro rusange cyayisumbuye. Umwana witwa Rubayiza Ngutete Krista niwe wabaye uwa mbere mu basoje amashuri abanza. Twashatse kumenya imbaraga zakoreshejwe kugira ngo uyu mwana w'imyaka 12 gusa uturuka mu mujyi wa Kigali abashe guhiga abandi, maze umunyamakuru wacu Wiringimana Patience asura umuryango w'uyu mwana aho batuye mu karere ka Kicukiro, adutegurira inkuru ikurikira. Ni mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gatenga. Aha niho Rubayiza Ngutete Krista ndetse n'umuryango we batuye. Nyuma yuko Krista abashe guhiga abandi bana bose bakoze ibizamini bisoza amashuri abanza ku rwego rw'igihugu, twahisemo kubasura. Mu biganiro twagiranye na Bazirete Dorote ari nawe mubyeyi wa Krista,
twibanze kwibanga bakoresheje kugira ngo umwana wabo abashe kwesa uyu muhigo. Natangiye mubaza ingufu byabasabye. Tuvuze ngo twakoresheje imbaraga zirutiza abandi, ndumva twaba dukabije. Baraga twarazikoresheje nibyo ariko inyinshi zabaye za Krista, kuko niwe wari ufite ishyaka cyane, ashaka kwiga, ashaka gutsinda mu buzima bwe. Ubundi akunda gutsinda, bashaka gutsinda kwa makompetisiyo menshi akunda gukora, ubona ashaka gutsinda. Nubwo Bazilete avuga ko umukobwa we ngariwe wagize uruhare rukomeye mu kwishakamo insinzi, ariko ngo nabo nk'ababyeyi hari uruhare bagize mu kumwongerera umuhate. Uruhare navuga twagize nuko kenshi na kenshi twamutozaga gusoma. Yakundaga gusoma ibitabo, umuntu yageragezaga kumutwara mu mabiblioteke ashoboka, akagenda agasoma, akiyabonesha, akazana ibitabo. Ariko icyabaga gitangaje nuko yazanaga igitabo uyu munsi ejo kikaba yakirangije. Donc twari dufite ikibazo cyo guhora tumushakira ibitabo. Ibitabo nicyo kibazo hano. Nuko uvuga ngo mu mikurire yakuranye umuco wo gusoma, atari bimwe bahatira abana ngo musome bakwepara n'ababyeyi, we byari bimwibereyemo. We mbese niyo, nkuko wavuga ngo niyo hobi we, nibyo akunda, akunda gusoma cyane. Uretse gufasha umwana mu kuba yabasha kwiga, burya ngo no kumukurikirana mu buzima busanzwe ukamenya ibyo akunda ukamuha umwanya wo kubyitaho, ngo ni kimwe mu bimufasha kugera ku ntsinzi. Bazilete umubyeyi wa Krista arabigarukaho nk'inama aho abandi babyeyi. Nagira ababyeyi nuko umwana uko akura ugenda ureba uko ameze, gusa umuba hafi, ukamutoza nyine kwiga, amasaha ntayapfusha ubusa cyane, ukamuha n'umwanya wo gukina. Krista akunda gukina, ntabe nanone mwikayi gusa, akaruhuka, ubundi igihe cyo kwiga akiga. Ukamuha kuraje, yaba natsinzwemo gake ukamuha kuraje, kuko nawe hari igihe yabaga akoze n'amakosa ariko ukamuhwitura, warangiza ukamuhana kuraje muhobona yasubiye inyuma gahoro. Ni kenshi usanga ababyeyi bahamya ko gushakira umwana uburyo bwo kwiga bwiyongera ku byo babize mu ishuri, ibyo bita cours du soir, ari bwo buryo bufasha umunyeshuri gutsinda neza. Gusa kuri Krista we ngo siko byagenze. Hanyuma ibijyanye no gufasha abana kwiga makuru du soir, se mwe mubona ari cyo byafashe, niba mwarabikoze kugira ngo abashe kugera kuri uru rwego twabonye? Mbo amakuru du soir sinavuga ngo ni ntabwo ari meza, ariko kuri Krista ntabwo yigeze agira kuri disoire na rimwe, kuko yabaga afite ubushake muri we no kwigisha, twabonaga atari ngombwa. Hari na murumuna we wagerageje gushaka kujya muri kuri disoire, ariko tugeze aho turabireka, ahubwo Krista akaba ari we umubera umwarimu, kuko ari we wamwigaga imbere, bakigarangiza akanamwigisha, kandi performance ikagaragara akabona ko nawe arimo gutsinda. Aya nguko rero aha turi ni wabo wa Krista, ni umwana wabashe kuba uwa mbere, yarushije abandi bana bose mu gihugu mu mashuri abanza, akaba nyine yaje ku mwanya wa mbere. Ni Royal TV, njye nitwiringira Imana Patience. Wiringira Imana Patience, reka tumushimire cyane, amaze kutubwira byinshi birebana no kuri uwo mwana wabaye uwa mbere. Mu kanya gato nari maze kubabwira ko uwo mwana tuza kubana muri aya makuru, kandi yamaze no kugera muri studio. Krista namakuru neza neza hanuje ni kuri televiziyo, abantu bose mo barakureba. Urumva umeze gute se? Batubwiye ko ari wabaye wa mbere. Yego, njyewe ndumva nishimye cyane. Yego, izo nkuna zishimiye, kandi ndumva njyewe numva nishimye. Yego, hanyuma umuntu arakubonye, akubonye wicaye kuri televiziyo ubu ngubu, Krista akwa akomoka hehe? Wigaga mu wakangaye ku kiye kigo? Twebwe dutuye mu Gatenga, shishuye mu Gatenga, nkaba nigaga ku ishuri ryitwa ya Colombière umwaka wa gatandatu. Hanyuma mwari mutegereje amanota y'ibizamini mwakoze, mwumvaga n'umuntu uza wa mbere? Ibyo ngibyo ntabwo nari mbyiteguye, ntabwo nari nzi ko nyine bishoboka, ariko nyine numvaga ko nishyiraho akete nyine mu byo nziga byose bishobora kuzashoboka, ko niniga nshyizeho umwete mfite nyine chances zo kubigeraho. Yego, umuntu ashobora kuvuga ati wenda byarakugwiririye, mu yindi myaka wagendaga uwa mbere, byagenze gute mu yindi myaka? No mu yindi myaka yego nagerageza nkaba uwa mbere. Yego, umwanya wa kure wabaye ni nk'uwa kangahe? Akabiri. Wakari niwe wakure wabaye? Yego. Primaire yose? Uri umuhanga. Hanyuma
waruri mu rugo uri gukora iki bakubwira iby'inkuru ko wabaye wa mbere ofet nago nayo ndi mu rugo nayo ndi mu modoka nagiye guhekeza mu byara wanje namuhekeje kugenda kuri amanota ku ishuri ryawe yego noneho turi mu modoka nyine mama arampamagara arambwira ngo Kristo ngo genda ku kinyamakuru ngo bavuze ngo wabaye wa mbere ngo ubwo se ko mama uri murambeshye ngo mama ntabwo ari byo uri murambeshye ko nyine numvaga nyine bidashoboka sinzi kuko byanguyeho gutyo numvaga ubwo se birashoboka none ntabwo ari akabyemeye icyo gihe igihe mama yampamagaye ntabwo nari nakabyemeye ndafata telefone ngenda ku kinyamakuru ngenda kuri interineti ndashaka ndabizi se kujya kuri interineti yego ndabizi warabyize mu ishuri yego ngenda kuri interineti nari nabanje gushaka amanota yanjye mbona nyine nabonye amanota yanjye bya bindi bisanzwe ntabwo nari namenye umwanya naje wabonye amanota angahe atanu five aggregates yego noneho mpita mfata telefone mpita ngenda mbona ahantu hari handitseho ngo amakuru ngo abakobwa ngo barushije abahungu noneho mpita ndareba abana icumi ba mbere nanjye ngewe wabaye uwa mbere nsanga ndi uwa mbere nyiri mu modoka ndavuga ngo wasanga iki kinyamakuru kitabeshye kitizewe kitarimo kiratubeshye noneho nyine noneho ntangira kugira ubwoba numva ngize siteresi nyinshi noneho ntaha mu rugo nashye ngeze mu rugo barumuna banjye mbona barumuna banjye mbona abasaza banjye baje ngombwa kirisita ngo wabaye wa mbere ngo ntitabaye ngombwa murimo murambeshye mureke kumbeshye kugeza ntabwo nari nakabyemera neza noneho bahita banyereka ahantu byanditse mu kinyamakuru mbona ahantu henshi noneho urabyemera mpita mbyemera nyine wishimye cyane hanyuma mu rugo bahise bagukorera iki mu rugo baguze nyine ikintu turarya twese yego bakoze nyine ibintu byinshi byabaye mu rugo yego hanyuma kirisita uyu wakoze ikizamini n'abahungu wabarushije ute kuko nyine biterwa nyine n'ubushake umuntu aba abizi se ko abahungu barusha abakobwa byarahindutse wumva warabarushije iki ikintu nabarushije wasanga ari nk'ubushake bwo kuba nyine uwa mbere kwiga nyine ufite intego nyine washyize imbere yawe ukavuga ngo nzagera kuri iki ngiki yego hanyuma mu rugo se abana bari abahanga wikurikiza nde mu rugo ntabwo wabivuga n'ivanga hari umuntu ubikurikiza wenda wize ukavuga uti uyu nguyu barambwiraga nanjye nkumva nzaba nkawe ibyo ngibyo ntabyo nzi ntabyo uzi hanyuma reka turebe rero ati ubutumwa batwohereje hano kuri telefone ati uwo mwana azaze mugurire shokora ariko ntabwo atubwiye izina rye tubwire izina ryawe hanyuma kirisita ari hano iyo shokora uzayimugurire hanyuma undi ati mwatubwira uburyo bwo kureba amanota uburyo urabwibuka ego ni ukugenda nyine kuri google ukandika nyine kureba amanota yego bakabikwereka hari ukuntu bihita bizamo ku ishami rya REB rishinzwe amanota bakakubwira ngo wandike nyine nimero zawe arizo kode kode ni ishami ry'amasomo urimo nyine genre B6 S3 na S6 bagahita babikuzanira yego ati uwo mwana akwiye ibihembo kuko yakoze pe uwa mbere mu gihugu undi ati nishimye leta y'u Rwanda ku byo irimo gukora ati kubirebana no gufasha abana b'abakobwa gutsinda hanyuma undi ati abakobwa nabo barashoboye congratulation to her undi aravuga ati uwo mukobwa rwose ndumva
yarabashije gukora ibintu bikomeye hari ubutumwa bwinshi buri kugushima ku buryo no kubusoma biragoye ati uwo mwana azi ubwenge pe njye mbona akwiye gukomereza amasomo ye kigo yanditse keretse wenda gisobanuye neza kuko ni inyuguti ntago zisobanutse neza wumva ushaka gukomereza he nari nabaje kuvuga ngo nzabanze ntegereze amanota yanjye hari ibigo byinshi nari narapurayinze nari narapurayinze nyine nka Maranyondo Notre Dame hanyuma uruhare rw'ababyeyi mu gutuma utsinda donc kuba watsinze uruhare runini rurukesha urabikesha nde of course ndabikesha ababyeyi banjye kuko ikintu cyose nyine nakeneraga barakimaga nacyo nigeze mbura mu mashuri yanjye yose kuva ntangira muri maternelle ntago ndijya mbura ikintu icyo ari cyo cyose support everything ndabibona hanyuma niki wumva wabwira abandi bakobwa bagenzi bawe bacyumva ko wenda abahungu ari bo bafite ubwenge kuruta abakobwa ikintu nabwira ni ukwiga nyine mufite nyine ubushake ko nabwo wakwiga wumva ko muri wowe wumva ko uri muriga ariko nta musaruro bishobora gutanga ugomba kwiga ariko imbere yawe hari intego ngo bizagenda gutya yego hari igihe rero umuntu aba avuga ati ndi umwana urifuza kuzaba umunyamakuru urifuza kuzatwara indege urifuza kuzaba iki njyewe ndifuza kuzakora mu bintu bya kuba entrepreneur mu bintu bya IT computer bintu se umuntu wiga muri primaire ibyo bintu wabikopeye kuri ne cyangwa n'iki kiki bigupushinga kuzabyiga nyine computer niye ni ibintu nkunda ni ibintu nyine numva nyine bishobora kumfasha kandi ntabwo wakora ikintu utagikunze rero njye namutse nkoze mu bintu bya computer IT ndumva nyine byamufasha bwira rero ijambo rimwe ababyeyi bawe hanyuma tugusezere ego ababyeyi banjye ndabashimira ko bakoze byinshi byamfashije mu buzima bwanjye ndashimira mama ndashimira na papa ko nyine mu bintu byose nagiye mpura nabyo mu buzima bwanjye ku ishuri bambaye hafi ntabwo bigeze banererana cyangwa kwanyumagirwe mu kintu icyo ari cyo cyose bambaga hafi urakoze cyane Royal TV natwe twifurije amahirwe urakoze yego ni Krista rero umwana wabashije guhiga abandi bose mu Rwanda mu basoza amashuri abanza cyangwa se azwi nka primaire ati ababyeyi bambaye hafi niga nanjye nshyizeho umwete none mbashije kuba uwa mbere tumushimire cyane hanyuma dukomeze mu butumwa ati uwo mwana nakomereze aho undi ati gatenga yacu dutuyemo itanze umwana wa mbere oye arishimye ahesheje ishema aho aturuka muri aho gace ka gatenga reka dukomeze ku yandi makuru ati umwe aravuga ati muze kutuha amafoto neza y'uwo mwana nta kibazo amafoto muraza kuyabona ku mbuga zitandukanye za Royal TV muranyura kuri Royal TV Rwanda ku rubuga rwa Facebook murasanga Krista mujye kuri Royal TV Rwanda ku rubuga rwa Twitter ndetse no kuri Royal TV official aho hose uyu mwana wabaye uwa mbere muraza kuhamusanga polisi y'igihugu irashishikariza abanyarwanda kutishora mu kugura ibitemewe kuko hari igihe ubigura ukagura ibyagenewe umutungo wa rubanda ibi polisi y'igihugu ibivuze nyuma yaho abaturage bafashwe bagura inzitiramibu zari zigenewe abaturage bashaka inyungu zabo bwite reka ibindi Olive iragena abitugezeho ku buryo burambuye Abafatanywe izi nzitiramibu barimo abaziguze n'abazigurishije bagera kuri bane ariko bamwe muri bo baravuga ko baziguze batazi ko ari icyaha gihanwa n'amategeko uyu muturage twise Claude yiyemerera ko yafatanywe inzitiramibu 45 wavuga ko yaguze mu mirenge ibiri iherereye mu karere ka Muhanga jewe naziguze mirenge ibiri itandukanye ya Muhanga wa rugenda bari n'uwaruri ubwo rero gye nazizanaga inanka zicuruza nari nzi inanka zicuruza kunkora ibintu bya dekorasiyo bya hazamo n'abageni bajyaga bazimbaza nkajya kuzishaka ahandi
tepo ni burangiye nziza nabyamfashe kamera fata ngo supaneti 45. Uretse uyu hari abatawe muri yombi barimo kugurisha izinzitiramibu. Hari supaneti nayo nafashe tuvuga tuti tuzazi ha abaturage basigaye kuko kuri 30 habaye igikorwa cy'inama y'umutekano dutatu tutazitanze nyuma turakomeza turazitanga. Ubwo rero ubwo yaje mu rugo kunsura umuntu wagize ibyago nyine avuga ko hari umuntu wamubajije supaneti. Ndavuga nti ariko mfite supaneti hari kandi mfite ikibazo cy'amafaranga ntise yaguhera ngahe. Ati ni igihumbi ni muri ubwo buryo nazimuhaye. Polisi y'igihugu ivuga ko umuturage uzishora muri izi nzira zo kugura imitungo yagenewe abaturage azahanwa kuko baba bavukije wa muturage iby'uwo mutungo wagakoze. Icyo tugendereye cyane ni ukumenya ngo ese izi nzitiramibu zagenewe abaturage zirakoreshwa icyo zagenewe. Icyo nicyo turebaho cyane hanyuma mu gihe bafashwe bagashyikirizwa inzego z'ubutabera kugira ngo ababifatiwemo bahanwe nk'uko amategeko abiteganya. Tukaba twabonera rero kubwira abaturage kwirinda kwishora muri ibikorwa byo kugura inzitiramibu nk'izi ngizi kubera yuko iyo tumufashe ahanwa kuko bimugiraho ingaruka birumvikana kandi noneho n'uriya muturage uba wayigurishije nawe aramutse afashwe mu by'ukuri nawe hari ibihano yahabwa kubera yuko aba yagurishije bitemeye kugurishwa. Inzitiramibu zafashwe zose hamwe ni 97. Ufatiwe muri iki cyaha akaba hanishwe igifungo kiri hagati y'imyaka 7-10. Polisi y'igihugu ikaba ivuga ko ikomeje iperereza uzafatirwa muri iki cyaha akazahanwa. Olivier Agena, Royal TV. Arakoze cyane mugenzi wacu Olive Iragena mu makuru ya Royal TV. Unadukurikira nyine munyuze kuri @royaltv.rw. Dukomeje rero nandi tubafitiye urwego rw'umuvunyi ruravuga ko mu rwego rwo guca ruswa n'ibyaha bifitanye isano nayo ngo hateganywa urukiko rwihariye rushinzwe kuburanisha imanza zijyanye n'ibi byaha. Umuvunyi mukuru wa Roizia Cyanzayire avuga ko ngo inkiko ngo zisanzwe ngo ziba zifite ibyaha byinshi zikurikirana rimwe na rimwe ngo imanza za ruswa nizihabwe ubwihutirwe zikwiriye. Biya bitangarije itangazamakuru kuri uyu wa mbere nyuma yo kuganira n'abadepite. Igitekerezo cyo gushyiraho urukiko cyangwa se urugereko rwihariye rushinzwe kuburanisha imanza za ruswa ariko n'imanza z'ibyaha bimunga ubukungu mu buryo buri rusange ni igitekerezo kiri muri politiki y'igihugu yo kurwanya ruswa ahubwo kigomba gushyirwa mu bikorwa uko amategeko arimo aravugururwa ubu ngubu kandi icyo gitekerezo kikaba kizajyamo. Ariko hari n'ibishoboka gukorwa na mbere y'uko itegeko rivugururwa ni ibijyanye n'urugereko kuko Chief Justice afite n'ubwo bubasha bwo gushyiraho urugereko rwihariye. Ntasho ufite ububasha bwo gushyiraho urukiko ariko urugereko rwihariye abifitiye ububasha kandi batangiye prosesi yo kureba uburyo byashoboka. Uburyo ndabaha urugero uburyo dosiye iterurwa ku cyaha cya ruswa ku rwego rw'umuvunyi cyangwa ku rwego rw'ubugenzacyaha bwa polisi uko iba yumvikana n'uburemere iyo dosiye igomba kubihabwa nibyo bigombye gukomeza kugera no ku rwego rw'inkiko. Ariko uko bimeze mu nkiko murabizi dufite inkiko nyinshi zinahura n'ibibazo bitandukanye ibyaha baburanisha ni ibyaha byinshi amadosiye baburanisha yanda atari n'ibyaha ni menshi no mu bushinjacyaha ni kimwe kugira ngo za dosiye zigende zihabwe umwihariko n'abahura nazo bazumve mu buremere bwazo batabivanze n'ibindi byaha nabyo biremereye bagenda bahura nabyo birasaba nyine ko hajyaho uwo mwihariko w'abacamanza babihugurirwa bakorerwa iyo awareness babikangurirwa kugira ngo bumve uburemere bwabyo babihe ubwihutirwe bwa ngombwa bigire n'uwo mwihariko nyine uko binakemurwa n'abantu babihuguriwemo bashobora no kubikemura mu buryo bufite navuga professionalism yangonga. Roizia Cyanzayire no muvunyi mukuru. Dukomereze aya makuru mu majyepfo y'u Rwanda aho bamwe mu baturage bakorera mu gakiriro kabishenyi mu murenge warunda mu karere ka Kamonyi bavuga ko nta bakiriya bafite kuko ngo bamara igihe kinini bicaye ngo babuze abo bakorera.
reka ibi bijyanye n'ibyifuzo byabo n'icyo ubuyobozi bateganyiriza tubisange mu nkuru twateguriwe na Fulgence Yakizuwera. Na Gakiriro ubona ko karimo ibikoresho n'ibindi byinshi byifashishwa ngo abantu babone ibyo bakeneye, yaba ibituruka ku mbaho cyangwa ibiva mu gusudira. Ariko abakoreramo barataka bavuga ko nta bakiriya babona. Bavuga ko byinshi bakeka ko byaba bituma hatitabirirwa ku rugero rushimishije, harimo kuba hegeranye na Kigali ifite udukiriro tumaze igihe dukora. Abatinya imisoro bakanga kudukoreramo n'ibindi. Mbogamizi za mbere nyine ni ikibazo cy'abakiriya bakiri bakeye. Kuko abantu benshi baracyamva yuko Agakiriro ka Gisozi ariko kagira ibikoresho byose bihagije, kagira imbaho nyinshi, kagira amamashini, ku buryo abantu ntago baramenyera kuza mu Gakiriro ka Bishenyi cyane. Ntago abantu barumva neza Agakiriro. Abantu baracyafite ubwoba ngo wenda ngo iyo baje mu Dukiriro barasora menshi, kandi umuntu asora akurikije amafaranga yinjije. Nta usora amafaranga atinjije. Abakiri urebye ntago bitewe n'abantu tubasha gukora aha ngaha, ntago abakiriya bari baduhaza. Kubera kuri aha dutuye hafi ya Kigali, abantu benshi baracyaje Kigali bazi ko ari ibintu byinshi byiza biri. Aba baturage bavuga ko igihe cyabo cyose atari ko bagikoresha ngo kuko ho bamara umwanya bategereje abo bakorera. Gusa ngo bagenda babona umwe umwe ariho bahera basaba gukorerwa ubuvugizi ngo aka Gakiriro kabashe kumenyekana, kuko ngo byinshi biboneka i Kigali ngo bikorerwa no muri aka Gakiriro k'akarere ka Kamonyi. Ubu ngubu ntago tumara amasaha yose ducuruza. Ubu ngo yengurugera. Ubu ni ukuvuga Musanze ndimo gukora, ariko akazi nayo ndimo gukora karasa n'akarangiye. Ubu nshobora kumara andi masaha atatu nicaye, ariko mfite icyizere wenda ko nka nyuma ya saa sita nshobora kugira undi uza gutyo. Ntabwo amasaha yose tuyakoresha, ariko uko byari bimeze mbere siko bikimeze. Ubuyobozi bw'aka karere ka Kamonyi aka Gakiriro gaherereyemo bwizeza aba baturage kukamenyekanisha, cyane ko ngo benshi batahise bakitabira bitewe n'uko intangiriro ngo igora. Ariko kuba aka karere kari gafite umuhigo wo guhugura abagakoreramo ngo gafashe n'undi wo kukamenyekanisha, ku buryo ngo hari icyizere ko mu gihe gito kazaba kamaze kwitabirirwa. Udahemuka Aimable ni umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi. Kari Gakiriro ubundi mu muhigo tutangira guhiga Agakiriro kwari ubutreninga cyangwa se guhugura abantu bagomba kukajyamo. Agakiriro rero kugeza ubu ngubu mobilisation duhereye ku mirenge yegereye kari Agakiriro, ariyo Gacurabwenge, Rugarika na Runda karimo, ndetse tuzakomeza no gukora mobilisation mu yindi mirenge. Turakangurira abantu gusohoka mu ngo bakazajya gukorera muri kari Agakiriro. Kandi urabizi ko abantu babanza ku mpinduka, abantu babanza gusa n'abananirana. Uko rero bagenda bazamo ari umuntu ku giti cyari n'amakoperative kari Agakiriro, tuzakomeza iyo mobilisation nk'uko wari umuhigo wo gutreninga bakajyamo, ugiye no kuba umuhigo kugira ngo kanaguke. Udukiriro ni umuhigo wa buri karere mu guteza imbere ubumenyingiro, hahangwa imirimo ibyara inyungu kandi idashingiye ahanini ku buhinzi. Ariko hakunze kugaragara amajwi y'abavuga ko batabona abaguzi, bigatuma basita ibirenge mu kudukoreramo. Inzego z'ubuyobozi zitanga icyizere cy'uko utu dukiriro tuzamenyerwa kandi tukabyara inyungu ikwiriye. Ikibazo ngo nuko intangiriro akenshi igorana. Fulgence Yakizuwera, Royal TV mu karere ka Kamonyi. Ndagushimiye cyane Fulgence Yakizuwera kuri iyo nkuru. Nadushyiriye akadomo ku makuru twari twateguriye abadukurikiye muri aka kanya yavugwaga hano mu Rwanda. Tugiye gufata akanya gato tubanze dutumikire abadutumye, turaza kugaruka n'andi makuru tubafite yavugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda. Mu gihugu cya Kenya abantu batemanye kubera inyama, ntimujye kure. Enjoy this special discount of 50% by advertising only at Royal TV and 94.3 Royal FM in this festive season. To advertise with us, please call 0783-339420 or 0788-880224. This promotion is valid till 20th of January 2017. Happy holidays from Royal FM. My boy. Daddy! Where are
are you? I'm in London. Did you sleep well last night? Yes, I did. I didn't even get nightmares. How did you get there? I flew here on a really big aeroplane. Oh, okay. Mom bought me some new crayons. Oh, so that means you are going to be extra good at school, right? Yes, I drew a purple dragon today. Okay. And I bumped my toe. Ouch, did it hurt? Yeah, but I still scored 2 goals. I sent you a video. Ah, that's my boy. Are you bringing me a present? Of course I am. So make sure you do your homework, huh? Really? Really. Like really, really? Really, really. Okay. Okay, my boy. I'll be home tomorrow. Daddy loves you. Love you too, Daddy. Sleep tight. Bye. And don't forget my presents. Introducing MTN Hello World. Stay connected with simple and affordable roaming rates. Ukeneye kugira ubumenyi bujyanye n'icyerekezo. Umuryango w'ababyeyi apejerwa ufite amashuri yigisha imyuga aherereye mu karere ka Ruhango. Hari Lycée de Ruhango Ikirezi ifite amashami ya Hotellerie et Cuisine A2, Construction A2, Comptabilité A2 na Tourisme A2. Hari n'ishuri ry'imyuga Emeru Intwari rifite amashami akurikira: Mécanique Automobile Level 1 and 2, Construction Level 1 and 2, Coiffure esthétique level 1 na couture moderne level 1. Aya mashuri yombi afite amacumbi y'abahungu ndetse n'ay'abakobwa. Iriga nawe wamera neza ugahashya ubushomeri. Ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere imyuga n'ubumenyi ngiro WDA gifatanyije n'umushinga SDP ukorera muri icyo kigo barashishikariza abanyarwanda n'abanyarwandakazi kugana amashuri y'imyuga kuko azabafasha gutsinda ubushomeri kubera ubumenyi bufite ireme bazahakura. Mwiga imyuga mubasha guteganyiriza ejo hazaza heza. Ubu butumwa mubugejejweho na WDA itewe inkunga na World Bank. Zania gasha none burasanga ku macupa amazina yanyu n'ubutumwa bwihariye kugira ngo murusheho kwishimana n'inshuti n'imiryango yanyu. Namahitamo meza gukurikira Royal TV by'umwihariko muri aya makuru mboneho no kuba ikaze kuyavugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda. Tuberekeze mu gihugu cya Kenya, aho mu ntara ya Meru mu gace kitwa Nyinaho muri Meru haravugwa abantu batemanye ubwo barwaniraga inyama nyuma yaho inzovu ngo yari yarajujubije abaturage ibatera mu gace kayo. Mu gace kabo bamwe mu barinda parike bayirashe nyuma bakayiha abaturage bakayirya. Fiston Felix Habineza reka atugezeho ibindi uko byagenze. Aba baturage basekewe n'Imana ubwo yabahaga iminsi mikuru bakongera kurya akaboga batagaherukaga. Aka kaboga abaturage barwanira gutya bagakuye ku nzovu yarashe ubwo yari yaje kona imyaka yabo. Akamenyero ni kabi. Iyi nzovu na ngenzi zayo ngo zari zikunze kuza konera abaturage ndetse zateje inzara abahinzi bo muri aka gace. Mimi naitwa Stanley Mwirigi. Kutoka kwangu kuenda kukuja hapa. Njewe nitwa Stanley Mwirigi. Kuvi wanje kugera hano biciye inzovu ni nk'umukilometero kimwe. Muri aka gace dutuyemo abayobozi baradutereranye kabisa. Abayobozi bibanze ndetse n'abadepite.
iwacu nta gisigayeyo nabusa mu mirima inzovu zangiza imyaka. Yewe inzara itumereye nabi, si n'inzara gusa, abantu bahagaritse n'amashuri batinyiza inzovu kuko zasenya uruzitiro. Dore n'ubu hari umuntu batemye hano ari kurwanira inyama. Ndovu zaza zimekata waya tena. Sasa hata hii mugiona hii watu wote hii, hata kuna mtu moja amekatwa za hii akinyanganyana nyama. Usibye uyu kandi ngo hari n'abandi yari yarateje ikibazo gikomeye kuko nabo zari zarabajujubije. Ndovu zimetsumbua sana asubuhi. Yewe inzovu ni nyinshi muri kano gace, rwose zitubuza kujya kwiga. Dore nk'ubu uyu munsi nahuye n'inzovu ebyiri, niruka nsubira mu rugo ndiryamira. Dore imwe ngiye ibaye irashe, ziratubangamiye. Kwa majina naitwa Beatrice Kanya, nasoma shule ya Metone. Nitwa Beatrice Kanya, niga ku ishuri rya Metone. Ni hafi ya hizi nzovu ziba. Izi nzovu ziratoroka kuko uruzitiro zararusenye. Yewe binatuma n'abana benshi batinya kujya ku mashuri. Ahubwo turasaba ubufasha rwose kuko ababyeyi bacu baratubuza ngo tudahura nazo. Na usiku zinatusumbua sana. Juu hata ngombe zetu zinatoroka kuona hizo vitu, zinatoroka tunashinda kutafuta huko kwote na hatuzipati. Asante. Inzovu nayo yari yaje kubona nk'uko bisanzwe, maze barayirasa, nuko abaturage nabo bitwaza imihoro ngo bayibage, ariko ntibyabakundira, maze bitabaza ibyuma kabuhariwe barayigabangana biratinda. Amazi yuzuye akanwa kuri bamwe babonye igaramye, umugani wa babandi nuko mu kuyibaga barayirwanira biratinda. Bamwe baratemana ku buryo hari abakomerekeye muri uku kubaga iyi nzovu. Kuba amaso yamerwe kuri aba baturage yaberetse ko izi nyama ari nkeya, ntibyabuje ko inzovu yo iba nini kurushaho, kuko kuyiterura byasabye ibimodoka kabuhariwe, ubundi biterura ibintu biremereye cyane. Nyuma yo kuzitera imirwi bakazigabana, bategereje ko zigera mu nkono ngo bazishyire ku isahane, nyuma zijye mu gifu bazitahanye ku mamoto, abandi bataha bazikoreye ari nako baziririmbira. Fiston Felix Abineza, Royalty. Tarari akaboga kuri Noheri no kuri Bonane. Ubanze angaha nawe kamugezeho ati ayo mafoto y'umwana turayabona dute wabaye wa mbere. Mujye ku mbuga nkoranyambaga za Royal TV murayahasanga. Ni ubutumwa bwinshi mwagiye mwohereza buragenda bugaruka kugushimira uyu mwana wa mukanya gato twari twakiriye wabaye uwa mbere. Kuri ubu rero akabavuga ko ari mu byishimo bidasanzwe. Ati ikibazo cya Supernet gikurikiranwe kuko abanyabuzima bacu barazitwarira. Bazima abantu bakazitwarira. Ati uwo mwana ararenze pe. Harundi wavuze ati mutubarize niba umuntu wese yemerewe kwitabira icyo kiriyo cy'umwami. Ubwo abo mu muryango wenyine ni bo bagomba kubitangaza niba ari iby'abantu bose. Hanyuma undi ati uwo mwana ni umuhanga. N'ubutumwa bwinshi mwagarutse cyane cyane kugenda mushimira Krista wabaye wa mbere mu mashuri abanza. N'umwana w'umukobwa ku myaka 12 gusa yigaga La Colombière. Dusoreze noneho kubibutsa ingingo nkuru amakuru yacu yari yibanzeho. Kuva kuri uyu wa mbere, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangiye uruzinduko mu gihugu cy'Ubuhinde, aho yitabiriye inama mpuzamahanga yiswe Vibrant Gujarat Global Summit yiga ku birebana n'ubukungu. Naho ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere, nibwo umugogo w'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa wagejejwe i Kigali nyuma y'aho urukiko rwo muri leta ya Virginia rwemeje ko agomba gutabarizwa mu Rwanda. Twabakiriye umugogo w'umwami uyu munsi i Kigali ku kibuga cy'indege saa 8. Mu makuru arebana n'uburezi, Rubayizangutete Krista, umwana wigaga kuri La Colombière wabaye uwa mbere mu basoje amashuri abanza, yasuwe na Royal TV yemeza ko yabifashijwemo n'umuco wo gusoma. Kuva nkiri muto nakundaga gusoma udutabo. Hanze y'imipaka y'u Rwanda, abantu batandatu batawe muri yombi mu gihugu cy'u Burundi bakurikiranywe uruhare mu bwicanyi buherutse gukorerwa wari minisitiri w'ibidukikije. Ngizo ingingo z'ingenzi amakuru yacu yari yibanze. Hari ubutumwa tutarenze ingohe
ati mwiriwe ati turashimira umukuru w'igihugu kuri uko gutsura umubano n'ibindi bihugu akomeje. Mwakoze rero kubana natwe, reka nshimire itsinda ry'abanyamakuru ba Royal TV na Royal FM bayagizemo uruhare, ndetse na equipe technique yose yabigizemo uruhare kugira ngo aya makuru abagereho ku gihe kandi mu buryo bunoze. Mwari kumwe nanjye n'Ibize Vincent, mukomeze munogerwe n'ibindi biganiro bitandukanye. Mu kanya gato cyane muraza mwe mukunda imikino, muraza gukurikira ikiganiro Half Time kirimo ubusesenguzi bwinshi, ndetse n'andi makuru menshi agiye atandukanye. Andi makuru ya Royal TV ni mu gitondo ku isaha y'isamo yazuzuye neza. Muraza kubana na mugenzi wanjye Innocent Muvunyi, mugira ibihe byiza.